Welcome back, guys, to the CNA podcast, to our next episode. Carmen and Annelise on my right side. We are so happy. As always, every day is something new. So, we must be She's very, very special. I think most of the times, she's very, very amazing, very smart, very cool. So here we go. Our very own mother. Did you get a How does it feel? Nabyumvaga ariko nari ntarabibona. Numvaga ntazigenza bibonesha amaso. Cyo nakongeraho nuko binantunguye. Birantunguye. Kuko numvaga hari ikindi genza bibona utari uko. Ariko mbyisanzemo. Birashimishije cyane. Asanze ari n'umurimo utoroshye. Bisaba gushirika ubwoba no kugira imbaraga. No gukora cyane rero nabashimye wabonye ari byiza nabashimye ni byiza mukorana ni sawa bimeze neza n'ukuri ni byiza umbihejeje umugisha umugisha w'Imana amina umugisha imanuke umugisha w'Imana wuzure ahahose muri amen amazina se ntabwo abibwiye di twibagiwe nyine mwavuze ko ari umuntu w'agaciro umubyeyi wacu namvuze kenshi ngo nibajije yuko banzi amazina yanjye rero nitwa umubyeyi Sylvie yego haba ndi mama wa Carmen na Annelise umbana bangahe abana batanu Nelise ni wakane, Carmen ni wagatanu. Bucura. Hagiye bucura. Bucura Carmen rwose. Naje ndi wa nyuma. Oya na guru wa nyuma. Ari wa nyuma. Icyo nshatse kuvuga ni mu Kinyarwanda ntabwo bavuga wa nyuma. Bavuga bucura. Umuhererezi. Cyangwa umuhererezi. Kinyarwanda. Kinyarwanda ururimi rutoroshye ndagira ngo utuganirize nk'uko uvuze ko ari njye mukuru Carmen akaza ari bucura ese imyitwarire y'abana babiri kuva bakiri batoya banakuze se hajemo itandukaniro ese umwe yakuze gute cyangwa se umwe akiri muto yarameze gute gutyo nina nde bagoranye kurusha undi Annelise kubera yavutse mu gihe gikomeye ntabwo yabonye umwanya wo konka cyane yavutse mu gihe impunzi zatahaga ziva Congo
tugakora kuva saa kumi n'imwe nibwo twatondaga ku kazi tugataha saa sita z'ijoro muri ibyo bihe cy'amezi umunani niho nasamye inda ya Carmen Carmen yari ahita aza yonka igihe kinini cyane You can tell. Uyavutse mu bihe byiza tumeze neza mfite akazi keza nkora mu bazungu birirwa bamuteruye bamugendana ngira ngo ibyo byose akora neza cyakoze the vibe ama certifica yose nabonaga mu bintu bya training se twageraga nawe yabaga afitiye ngaho nzayiguhe iyawe ufite certifica ngwiki yarayifite ku buryo bafotoraga bagafotora n'indi yego ayifite yari afite ngaho rero nuko yari bimeze kandi nasa naho afasha Nelize ku buryo no kujya ku ishuri Nelize agiye ku ishuri uyu yararize basa naho bagendeye irimo ndabwa ko primeri bize bageze igihe barigana uyu yagiye umwaka umwe undi ahita amukurikira akajya yirirwa arira ndavuga nti reka nihahandi reka ajye ku ishuri aramukurikira cyangwa mukaba we Nelize aza kugusibira uyu araba aramufasha bariganye yagiye aho rero ubu dufoto twabo dutoye igihe cyose umuntu yabonaga ko ufite abakobwa b'impanga ubu nibwo bitangiye gusobanuka ariko ubu nubwo bisobanuka bazi ko uyu nguyu Nelize ariwe mutoye kubera ubwangane yuko yariwe mukuru ariko siko bimeze rero mu kugorana Nelize yararize cyane ese ni kuki Nelize ryari Nelize nabwiye ko yavutse mu bihe bikomeye nanavuga ngo mbega ntitwabanye igihe kinini nifatanyije n'ibihe icyo gihe nakabaye mwegera niho twari turi muri ako kazi gakomeye kandi kagoye k'amasaha menshi ntitubonane hahita hazamo ikintu cyo guhita nsana inda ya Carmen vuba urumva rero yabayeho ari umwana urira cyane marira Carmen we yari umwana uraho imereye neza nta bibazo akora azi gutanga raporo mu rugo raporo icyabaye cyose raporo pe nuko ku murongo nuko ndagukuri ibi bitari mu mushereke nukuregana rero nuko abakobwa bakuze biga secondary ntabwo baruhanije ashika bararangiza nyine ubu ngubu bakaba ariho bakora ubuzima bwabo ariko nkunda ko bakundana n'abavandimwe mu bana batanu nabyaye bakundana cyane urumva basa n'impanga nyine ibintu byabo byose byagiye mbega batandukanye ariko umwe bagiye muri secondary umwe agiye ukwe n'undi ariko icyo gihe no muri vacances ugasanga ahantu hose barafatanye bameze gutya mu buriri bari kumwe mu gikoni bari kumwe mbega mu kintu cyose ugasanga bameze nk'impanga na maniversaire twayafeteraga rimwe ese ni kwishimira byari biki ari kimwe nkabona sama na bamwe n'impanga anniversaire ababyeyi banyu gato rwose abana bombi umunsi umwe bavutse impamvu gutyo nuko bavutse mu mezi akurikirana bavutse mu kwa karindwi undavuka mu kwa munani rero nakora anniversaire mu kwa karindwi ngongera kuri mu kwa munani twariyanjaga byose economy gukorera rino economy kazi gukora anniversaire abana batanu ntabwo byoroshye ubwo nimvuga batanu abonabo nabyaye mu nda yanjye ndiwe nareza abana icyenda mu nzu abo bose bari bankeneye rero murumva ko ntabwo byari byoroshye kugira ngo ubashe gukemura ibibazo by'abana icyenda bose hari byo nyine wiyaranjaga ugashyira hamwe kugira ngo bigende neza iyo nuri se mbwira nukurira kiriya gihe byari binagoye urarira abana bawe wabyaye urire ngaho aba murumuna wawe cyangwa se aba musaza wawe abana bakuru cyane kurira kiriya gihe byari bimeze gute uyu munsi umenya umwana wawe niba ari umwe cyangwa ari babiri byo kuvuga ngo urazana ngo mwene wanyu ntabwo bikunda kurira wibushoboraga gute kiriya gihe ko byabaga bitoroshye kiriya gihe ntabwo byari bikomeye cyane kubera ko imibereho yari yoroshye ntabwo ari bworoshye amafaranga yari afite agaciro nari ndi mu nzu yanjye ntabwo nakodeshaga
kanda bose nari ndeze ntahandi nari kubashyira kuko nta wundi nari kuba harimo barumuna banjye harimo abana bamusaza wanjye harimo nabanjye abo bose rero nagombaga kubarera ahantu nagombaga kubashyira rero nta numvaga atari umutwaro kuko ikintu cy'umutwaro ni ikintu utabashije gutwara cyangwa se ubona wagashyize ahandi hantu hari undi wakikwakira ariko gihe nabonaga ntawe kuko nigiye mukuru mu muryango wasigaye rero mbarira gutyo ubuzima ntabwo bwari bukomeye cyo nashoboraga kubakorera cyose cyarakorwaga kandi mu buryo bworoheje kwigisha byari byoroshye amashuri yaratarahenda kubambika ntibyari bigoye kubagaburira ntibyari bigoye kandi nakoraga ahantu heza nari mfite amafaranga kandi na papa waba yari afite amafaranga ayo twari dufite yaraduhagije kugira ngo abashe gukemura ibibazo byose twabaga dufite yego nice mu mico nyine y'abo bana noneho bangana gutyo ibaze kure abana akaba rumuna bawe ugashyiraho abana uri kurira ba musaza wawe benda baje bakuze kubashyira ku murongo gufata abawe noneho bitoroshye uyu manajimenga gute ni strategy wakoreshaga kugira ngo ubone ko biri gucamo biri kujya ku murongo neza ubundi mu buzima bwanjye nkunda abana nkunda no kurera nkunda kurera ararera ntiwabyibagiwe pe nanga umuntu urenganya umwana ntabwo abo bose nari mbuza ngo mbashyira twari nafite ba data bacu ba masenge ariko sinigeze nshaka kureresha barumuna banjye cyangwa se abana mbere nyirasenge numvaga nshaka kubyikorera genyine bikazaba ikintu njyewe nikoreye avuga ngo uyu mwana uyu munsi ameze atya kubera ki iryo shyaka naryo ndarigira ryo kumva nakwikorera ikintu cyanjye nkavuga ngo izi ni imbaraga ni igisubizo cy'imbaraga zanjye rero mbikora ntyo abana mabiza abana bararuhije noneho bavuye hirya no hino abo bo yenda twavaga inda imwe kuri papa na mama nta kibazo nagiraga imico ni imwe ko twarezwe ni kumwe cyane ko nanabarutaga cyane nk'umwana ugukurikira bwa gatanu cyangwa bwa gatandatu urumva abakubona nk'umuntu mukuru arakubaha ubundi bari basanzwe banyubaha rero nyine mumva bagomba kuba munsi yanjye bakanyubaha noneho mba mama mba papa mba na mukuru wabo byose mbona ngize umugisha ndabakujije barashaka barabyarwa n'abagore bakuru bafite abana bakuru abisengereza nabo barakuze bafite abana babo bafite ingo zabo bameze neza n'abarezi mu burere bumwe hitaye ngo uyu bimeze gutya nabo mbabwira nuko bari bararezwe iwacu baseka naho dufite uburere bumwe kandi bakambona nka mukuru wabo noneho hagerekaho ko papa na mama baranye ntabahari bahita bambonamo byose rero bimfasha kubarira n'imana ariko ntabwo nayibagirwa kuko niba ari ikintu natoje abana ni ugusenga no kubaha imana imana yaramfashije kugira ngo mbashe kubarira babe bageze aha ngaha bari rero abanjye bonyine sinigeze ntandukanya abana nta nubwo nabishobora ndetse umubyeyi ugiye gutandukanya abana uba wishe ubuzima kuvuga ngo uyu si uwanjye kuvuga ngo undi bwa hari umwe bajyaga baza bakamubwira ngo uyu ngo ntabwo ari mama ngo ntabwo ari mama ngo ujye umwita shangazi arabagataya ntabwo ari shangazi ni mama umuntu abimusubirishamo gatatu aravuga ngo oya ni mama rero hari impamvu njyewe nabibonye n'ikintu gikomeye kuba mu rugo umwe yakwitwa yampamagara shangazi undi akanyita anti undi akanyita mama ibyo bintu byo bya bindi biteza bya bibazo nyine mu muryango ariko iyo umuntu aje akumva abantu bose ni mama ntabwo ubasha gusobanukirwa yego nta n'uwabasha nyine ubwo gutandukanya nta iyo myumvire y'abantu baturuka hanze uwo mwana ntabwo yapfa kumufata ushaka kumutandukanya n'uwo muryango ushaka kumwinjizamo indi myumvire nyine ituma agira urwango cyangwa se kuvuga bushangazi nyine urumva uwo mwana ibyo bintu byamukurikiramo bitangira gutekereza ibindi bintu bibi cyangwa se agatangira kwitwara nabi no ku bandi bagenzi be
hanyuma se tubwire kuri kuburere bw'iki gihe n'ubwakera ese ubona ubwiza n'ubuhe ubona ese zirankore mwadukubitaga ese rakete wa ngara duhona gora okay nyirabona kubiswe ariko narabibonaga begi ntabwo zirirwa n'interje bakubise urushyi ahita yisobera ahagaze Twibutse. Turwaye inkoni. Ibya gatatu ntigenduza n'inkoni rero. Iyo wizaniye niyo nagukubitaga. Ndababishyira. Twirango twakubiswe rega. Wowe ntiwakubiswe nyine. Ariko niyo system niko byagenze. Ariko yavugaga ngo iyo mvuga ngo kandi urwaye inkoni, jya umenya ko iri ubutaha. Ni ukuvuga aho duhuriye aho ku nshuro ya gatatu urakubitwa urukweto cyangwa ukubitwa inkoni wizaniye cyangwa ukubitwe nyine. Ariko ntabwo nabikoraga kubera ko mbanze igitsure kibaho kandi buryo umwana utinya amakosa atinya n'inkoni buryo nubwira umwana ngo zana inkoni akayizana uzavuga uti uyu mwana ntaho azagera ni ukuvuga ngo niyo wamutuma icyuma yakizana yego aba ari umwana utari mwiza ariko nubwira umwana uti zana inkoni agahita akubwira ibi n'utuntu ababyeyi ba kera twebwe twarezwe gutyo twakoreshwaga turabizi ko badata babaga bazegetse hariya ako tukaba tuzi ko iriya nkoni uzayikubitwa nyamara ntayigukubite agahita akubwira agiye kugukuta ngo ugenda wizanira inkoni akareba niba uzana aka kandi gato cyangwa uzana cya kindi kinini uburere rero ibanga iyo yaguha gutumaga inkoni wazanaga ikinini yego kuko ababyeyi bagira imbabazi iki kintu uzanye ariko iyo uzanye gato arakagukubita akagucikireho agiye gutume n'iyindi irashize rero ni uko uburere bwa kera bwabagamo inyigisho nyinshi kumva umwana akaba responsable w'ikosa yakoze akaba akamenya ko yakosheje ariko uyu munsi uravuga akavuga uramubaza agatangira kwisobanura no kuzana amagambo menshi no kuzana ibyahehe no kubeshya twe ntabwo twabishyaga baraguhamagaraga ikintu cya mbere wakoraga utarasobanura no gusaba imbabazi waba wagikoze waba utagikoze ugasaba imbabazi warangiza ugasobanura ibindi kandi niba muri abana batatu bane mu rugo umwe agakora ikosa mwakubitwaga mwese imwe babahamagara mugatangira kuvuga kimwese mwarakubitwaga ubwo rero uvugishije ukuri akabivamo utinya inkoni nkange wazitinyaga kavamo nkavuga byose uko byagenze raporo natinyaga inkoni kandi bakubitaga abasaza banjye navutse hagati y'abahungu babiri babakubita nahita mvuga ngo nimubababarire mbivuge mutabakubita nakubakubitaga iza mbere nkabamvugikije induru nkaba ndabivuze byose banze kubivuga rero ntabwo abana ba kera twari dufite uburere bwiza nta kubeshya nta gucakura nta kubeshyerana ikikazira kugira ngo ubeshyere undi mwana icyo yakoze kandi atagikoze ariko iyi minsi n'ubu ufite abandi ndera umwana natoye ku muhanda ababyeyi be bamwanze hari undi nawe wa musaza wanjye yabyaye gutyo hanze aramuzanira ndamuzana ntabwo ari bamuzaniye ariko biragoye kuko ubuzima bwa none uretse no kuvuga ko buhenze ariko burimo ubucakura bwinshi ucakura arakubeshya kandi akubeshya ikintu ubona yiboneye n'amaso ariko ubu ndashima imana ko biriho bigenda bishira bajya mu murongo mwiza bakora ibintu byiza bashira ubwoba cyane ko ari n'abana bakuye mu giturage iyo bageze ahantu bakabona ubuzima butandukanye n'ubwo bafite uyu munsi
nyine ubona abashaka kwirara ariko bakirara muri bya bindi nyine bitari byiza nge rero umunyarwanda kazi wa kera ndabivanganye ni nkomo zikaza ndabi ndaba abari kazi mbuye byo gukwitana na bikuye nabonabire turabanza tukaganira kandi kuri rya kosa narangiza nkabwira ngo ubungiye kugukubita yo wumvise neza icyo wakoze yego ubungiye kugukubita hanyuma kandi koko bifite resulta ubu ngubu hari wambwiye ngo mama sinzongera kubeshya mama sinzongera kubeshya kuko afite akantu ubwo umubaza ikintu agahita atangiza kubeshya agahita asohora ibintu byo kubeshya ngo nturambeshye ubu ugiye kumbwira uko bimeze nakuramo urukamba mbiri gutya agahita amanika amaboko ati cyangwa agapfukama mama reka nkubwire ukuntu byagenze ngibyo rero ntacyo bitwaye cyane abantu nyine baranseka ngo muri iki gihe kamena yabivuze gutunga umuntu gutunga umwana undi biragoye nibyo biragoye kubera ko ubuzima burahenze ariko ntacyo bimbwiye n'umugisha nanjye sinzi uko biza nisanga nabazanye ariko nzi ko hamwe n'Imana byose bizagenda neza kandi bazakura uwo muhungu natoraguye ku muhanda n'umwana mwiza ariga akaba muri batanu ba mbere bafite amanota meza barumva bamenye kugira isuku bamenye kugendera mu murongo mbese w'umuryango kuko ibyo kureba usanga bishoboka ko bari bari mu miryango igoye cyane ivunanye hanyuma ndashaka kubaza warya ese uyu mariye muri 89 urebye abantu bimariye icyo gihe muri icyo gihe cyawe na mbere yaho usanga mufite patience iri hejuru mwarubatse mu bibi mu byiza uravuga ati oya ngomba kurwubaka se ngomba kuvamo gutyo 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 gusa ariko usanga ino generation yacu biracyagoranye gusenya biratwihutira patience iri hasi ubona biterwa n'iki n'iterambere ni imyumvire ahindutse ni twebwe tutakiri abakobwa b'umutima ni iki byose bituruka ku burere icyo ni cyo cya mbere icya kabiri iterambere naryo ririmo icya gatatu umuryango nyarwanda uko uhagaze uyu munsi ndavuga ku burere kuko twebwe twakuriye mu muryango gihari ababyeyi baraturera bamasenge aho ugiye bakareba uburyo bitwara ibyo wabonye kwa nyoko wanyu ibyo wabonye iwanyu byose wabonaga bisa nk'aho bisa kuko wabaga ari umuryango uri hamwe ibyo tukabikuriramo niba abana bo kwa nyobose ugiye kwa nyobusenge ugasanga aba bana bafite uburere nk'ubwo ufite habagaho ubufatanye bw'ababyeyi umugabo akamenya inshingano umugore akamenya inshingano umwana akamenya inshingano ze abana bakamenya ko bagomba kurerwa kandi niba isavuze iki ubwo ni uko kimeze ntawe umuvuguruza niba mama ari uko agomba kubigenza ni uko ugomba kugenda abana bakura bazi ko bagomba guca bugufi no kubaha ababyeyi ibyinshi umuntu yavuga ku burere nyarwanda bwa kera ikindi bakakwigisha kwihangana kwihangana utegereje kw'ejo ikibazo urimo cyazakemuka kandi koko hari umugani w'ikinyarwanda ubivuga ngo wihanganye akama ishashi kuko ishashi ntabwo iba ifite amata bavuze ishashi bavuze inka itarabyara ubundi bakavuga ngo wihanganye amira ibinoze ubundi iyo umuntu mu kurya ubundi ugomba kurya ukamira nyine ibyanoze uyu munsi hari undi urya akamirira kugira ngo arye vuba vuba iriya rero nicyo bavuga bati wihanganye amira ibinoze nicyo batwigishaga kandi bakadutoza kuzaba abagabo niba iwanyu bakuriye mu bukene ukamenya ko ari ubukene ugaharanira kuzava muri bwa bukene ukazaharanira niba nyoko atarambaye umwenda ukazaharanira kumubona yambaye ukamwambika ndibuka ko njyewe ndangiza kwiga twari abana icyenda numvaga hari inzu papa yari yarubatse numvaga nzongera aho indi ariko birangira ntabikoze narihuse ngenda ntayikoze
ariko papa kubera ko yari yarize yarakoreye amafaranga abona na pension byo natekerezaga gukora byikoreye arambwira ati genda jye kukurwawe rero twaharaniraga kuzakora icyo umubyeyi yatakoze twaharaniraga kuzafasha umubyeyi muri bya bindi atakoze atari uko byamunaniye ahubwo ari uko ubushobozi ari buke kubera urubyaro rwinshi nababwiye ko twari abana icyenda ntabwo byaryoshye kujya kandi kwa ngaho icyenda twese twarize twese twarize nibura tubasha kurangiza secondaire icyo rero kigatuma ari ishyaka nyine ry'umuryango bitandukanye n'ibyo uyu munsi rero aho umuntu amara kwiga hamwe na hamwe akajya no gutera ababyeyi bamubera mu birori bye baza kumubera ababyeyi kandi abe bahari baririya bariho bapfira mu giturage birahari n'abaturage sinabaza abaturage kandi niwe wakagombye kuba yarabakarabije akabambika gahindura ubuzima rero ubona ari buvuze ku burere umwana yakuraga si ko agomba kubaha si ko agomba guca bugufi ubwo umubyeyi yaba umusazi nubwo yaba umusinzi nubwo yaba utagize icyo amaze n'ababyeyi b'abanebwe babagaho papa akaba ari umunebwe utazi guhinga utazi gukora ariko akamwubahira icyo ntareke kuba umubyeyi wawe mama niba ari umusazi warwaye mu mutwe wagize ibibazo ukamwubaha ko ari nyoko wakubyaye kandi ugaharanira kugira ngo umuryango wawe uzawugeze aho bo batiyabashije kwigeza icyo ni kimwe nari mvuze ku iterambere riratwishe riradusenyeye ariko ntacyo bitwaye naryo rifite ibyiza rikagira n'ibibi ariko ikibi kirimo ni uko rikururira abana hirya kuruta rikababuza gutekereza ababyeyi no gutekereza umuryango nabo ubwabo abana ugasanga ntabwo baziranye baravukanye barezwe kimwe ariko umwe niba agize amahirwe yo kujya mu majyepfo undi akajya iburasirazuba undi akajya iburengerazuba ntabwo bongeye kubonana ubwo rero urabyumva iyo bamaze gutatana gutyo n'umuryango umubyeyi we bibaye nabi abasigaye ko bamusiganira runaka yakoze ibi wabwiye runaka se iki kibazo cyabaye wabwiye se runaka we yakoze iki se kuki utamubwira nibyo ku bintu bimeze ariko iterambere ni ryiza kuko hari aho ryatuvanye nibura abantu bariga bakaminuza dufite byinshi ariko nabyo icyungaya ni uko ririho rigenda ritatanya abantu batangiye kuba nyamwigendaho cyane kuruta mbere kigatatu ariyo ni mu ngo nyine bihoje no mu ngo yavuze bitatu uburere iterambere kinini cyane Turakibagiwe. Harabarizwe mu miryango barirwa nabi ntibabona uburere ntibabona urukundo nyine barihambira barahaba ariko kubera ko nta kundi yabigenza uwo rero hamwe na bya bikomere iyo ahuye n'umuhungu ubifite cyangwa utabifite kwihangana ntabwo yahura n'umuhungu nawe utameze neza cyangwa se umukobwa utameze neza akavuga ati kandi bya bindi biragarutse akavuga ati aho kugira ngo umutima wanjye uhore ubabaye iyo byiza ni uko twatandukana ukajya mu byawe nanjye nkajya mu byanjye ubuzima burakomeza ntawupfa kubera ko undi yapfuye ikindi ni ukuba imiryango itaziranye ntawupfa kubera ko undi yapfuye ntawupfa imiryango ya kera umuryango wanjye wafataga umukobwa akamushyingira umuryango w'umugabo w'inshuti bazi umuco bazi imico basangiye baganiriye mbese babaga bazi neza ko abantu bazubakana pe bigakunda oya niyo byangaga ariko babijyagamo bakabura imiryango ikicara ikabikora niba ari umugabo unanije bakagira igihe kugira ngo umwana wanjye azice uwawe twara umwana wawe ugasubira n'umukobwa wawe ukamushyingira ahandi ugasubira iwawe you see itandukaniro ni irihe nubwo umwe ahita akwepa
ariko byahozeho ariko ibiryango yabyizeho yabikurikiranye ariko ngo bareka ntawe ibiryango ariko bagira no gushakana ibiryango itaziranye ngugiye guhuruza ngo hirya no hino reka reka batabisoza ese niba habagaho ibintu byo guhuruza ibiryango umugabo n'umugore bagize kibazo bagambagara imiryango kuba ginaziranye bafite n'ukuru babasha no kubunga none uyu munsi rero sasa nibikunda kubera ko rufite n'uhamagara umubwire nibyo nyine na niho nari ngiye kugera kandi ababyeyi bakera bari sincere bavugisha ukuri niba umuhungu wanjye atameze neza naramwibyariye ndamuzi narakubwiraga umwana wanjye ndamuzi ubwo byanze nyine ereza umukobwa wanjye utwara ikindi ababyeyi bamenyaga ko urugo rw'abana babo rukennye niba ari nk'abakazi baha niba ari imirima niba ari abantu babahingira bakababaha nyine nyine bakabafasha bibabaza ko umugabo ari umunebwe atazi gukorera urugo wumva bakabigenza bate baha abantu babikora niba umukobwa ari umunebwe atazi kubikora bakamushakira abaja bagenda bakajya barera abo bana nuko bagakora bya bintu byose umugore yagombaga gukora kuko ni ya miryango iziranye ya miryango iziranye uyu munsi rero umwe arava ikibungo agashaka umukobwa w'inyamasheke ataza amateka ye ataza yakuri bibihuriye ku ishuri kuri kaminuza umwara ibyundi ati ndagukunze maze bakajya kurangiza basezeranye ko bazabana iyo mico kandi abantu bana b'iminsi bariyorobeka cyane amugeraho nyine yamara kugera mu rugo akamubera cyo bikuramba none yaba no kumubera ibamba n'imiryango nayo izabyinjamo gute batanaziranye aha ntibaza aho umuhungu yaturutse ntibaza imico ye ntibazi urumva nawe ari wowe nkakubwiye cyose cy'umugabo wanjye by'ukuri wanjye ntuzi umuryango w'amabuye ntimuziranye uzabura uko ubigenza uvuga ati umwana wanjye niba byayoberanye iyizire ubwo rero ni mu gihe ababyeyi bahari igihe badahari rero murabizi nyine n'amateka muri iki gihugu ikibaho ni iki ni uko buriya ngo karema marene aribo baza kurangiza ikibazo nabo bashobora kuba bafitiye ibyabo nabo arajya gushaka agashaka umwana bangana azamuha se ibuhe ubujyanama nawe ubwo ntirurakomera azamwigisha kwihangana se azamugira inama kwihangana se azamugira inama se yo ntayo ndetse kumubwira ati mva umutima wawe ntuzananirirwa ahangaha gira vuba ukiri na muto ugifite n'imbaraga zo gukora noneho uburyo bisigaye byorohera abantu kubwira abandi ngo byanze ruvemo sha ruvemo nyine ntabwo bikiri ibyo ni ngo ni kuzubakwa reka niba byanze vayo wiruka ibyo byavugaga batwebwe abamama baratubwiraga ngo nimwihangane ni kuzubakwa ni ubusore buri buriya mugabo bwo kubita bizashira ni ubusore bizarangira ihangane ukagendera kuri icyo ihangane ni nk'abahunduke urwaye igisebo harimo umusonga akakumeneraho utuzi ngo ihangane birashira mu kanya umwaka ugashira undi ukaza ukabyara umwe ukabyara babiri ukabyara batanu ukabyara batandatu icyenda ukabuzuza aho ngaho amara kubuzuza bose wavaho ujya he ikindi urubyaro wabonaga ari umutungo ni amaboko abana ni amaboko bavuga ko tujya ibyo byose nubwo niho mpfa ariko ntibazabura uba muzima kuko ngo tusenda atabana icyenda ngihehe ariko igihe cyarageragaho kwa kwihangana kukavamo ikintu gikomeye kwa igihe cyageraga wa mubyeyi witwara nabi agaca bugufi kubera ko abana bamaze gukura nabo basigaye bamubwira bakamugaya bakamubwira bati ibi bintu ukora ni ibiki igihe wahereye ibintu bizarangira ryari ariko uyu munsi ntibishoboka ese niba umuntu abyara akamara iyindi myaka icumi atarabyara ari wa mwana umwe uriho ubona ibibazo biri hase na nyina bari mu nzu ntibavugana bararyana baratandukanye mu nzu hariho divorce zo mu nzu numva ngo hari na divorce zo mu buriri hagati bagashyiramo umwana umugabo akaryama umugore akaryama umwana akita hagati ukabona abantu baturuka mu cyumba kimwe nyamara kera byarapfuye rero divorce zifite ibintu byinshi biri inyuma kutamenyana kutagira imiryango umwanya wo kwicara ababyeyi nabo nta mwanya bafite byarava ku kazi akajya ku ishuri akajya muri business ejo bundi nahoze mbwira umuntu ko
ubona ufite abana bato ugakora akazi ukava ku kazi ukajya ku ishuri ukava ku ishuri ufite business washinze hariya uwo mwana akubona ryari kuwa gatandatu ngo wagiye muri za travelnete abana babaye batantine tantine ni wowe ni umukozi yego nawe utaye nawe munaniro zose na stress zose ugatangira gutuka tantine ukibagirwa ko kubereye mu bana ariwe ubamenya bajya ku ishuri akabamenya batashye akamamesera akabwira gute tantine ntumuha agaciro witegereze nyine utegereze bwa burera zabaha ubutegereze bya bindi bye bibi yakuye mu giturage iyo ngiyo dore ko tuba dushaka abaturage batarakanura amaso bataramenya uko umujyi umeze ibyo nyine nibyo zabaha nese uwo mubyeyi uri bize ubwo yaba yabasha kuba hafi y'umwana we gute nta mwanya afite ariko yareka akazi se genzuko ndumva kugabanya inshingano bitewe n'ibiharimo yagabanya inshingano tubwe mu rugero niba afite ako kazi se yagira amasaha yo kuvuga ngo ubutese akazi ko ntiyakareka kuko agomba kuba ariko se umwana bataracuka uramubyaye umushyize amezi atandatu kuko abantu bose bafite utuzi babaha ikiruhuko gitoya ariko turabizi amezi atatu hanyuma nyuma yaho nyuma y'amezi atatu utangiye kwiga cyangwa umubyaye ariho wiga araniga pe urava muri ka kazi ujye kwiga rwa ruhinja bizamera rute urabyumva ubwo yareka ishuri rero hanyuma wava ku ishuri ubwo wicaye muri salo urabaza uko bizinesi byagenze bariho baraguhamagara bakubwira ko ibi byashize mu iduka nuko ubuzima abantu b'iminsi barimo bwo kuvuga ngo barinjira mu nshingano ariko ntibazi uburyo zivunanye mu by'ukuri iyo abantu babiri bahuye baba bagiye kubaka urugo no kubyara urubyaro n'umugisha ariko se kuki badatekereza abo bari batekereza ngo uruya rubyaro tuzarukuza gute genza umuntu warwaje bwaki kandi afite ibintu byose byose mu rugo byose ntibyabura kuko n'undi ntaba hari nyine birangiye ajya ku mupediatre aramubwira tumva rero urwaje bwaki ukora akazi ki ubayeho gute iki ko ubona ndabona utabuze ibyo kugaburira umwana bimeze gute umugore yahise adesida kureka akazi arakareka areka ishuri yicara mu rugo arera abana afite abana batatu kandi muri abo batatu babiri nibo bari bameze nabi yahoraga kwa muganga areka rero kurera ni uko urugo ni umushinga nk'iyindi yose abantu rero bagakwiye kubyumva kuko niba ukeneye abana ibyo ari byose ukeneye abana b'umumaro ntabwo ukeneye abana bazaba ku muhanda abana bazaba batukana abana bazaba bitwara gute basimbaguri ku rugo ubashaka ukababura kandi biriya bintu birabakomeretsa cyane oya byageze aho umwana wo kurwara bwaki ufite amafaranga nta kintu barazirwara rwose bakazirwara bakajya mu mutuku nibyo kuko umukozi aba yibereye mu byaro igihe aba yicaye nkariya yirebera televiziyo y'umusosi ukarangira amata y'umwana we cyise relaxe ibice byose umukozi yabihereza umwana kuko bakora abana bigira ibintu ngo ndabyanze byange byiyeshu byange don't worry ndabikuriye yashaka no kutabirya kuko iyo ahagiye kihagera arabirya agahaga asigaye nawe yarabihaze akireba televiziyo yarangiza akicara aho hasi akarira yamara akabiterura akajya kubimena akamureka akamuheka akamusinziriza burya ushobora gusinzirizwa n'inzara cyangwa asinzirizwa no kuhaza inzara rero isinziriza kubi kandi iyo uryamye usinziriye ushonje ntukanguka ugenderamo nyine uhita ujya mu kinya none se ngaho tubwire nk'abantu bafite abana bagiye muri sinema twagiye muri sinema hari ukuntu abana bari kujya muri sinema uyu munsi cyangwa se hari imaje ihari y'abana bagiye muri sinema uyu munsi nk'umubyeyi ucyumva ko abana bawe bagiye muri sinema ese wagize ibihe bitekerezo kuko hari ukuntu abantu benshi bafashe nabi sinema hanze ahangaha abenshi ngo babirara abenshi nyine ko tubyumva buri munsi ngo barabyara ese wowe ubyumva gute rero reka mbere inyuma gato wenda mutangiye gukina nzi ko mutangira anirize niwe watangiye ntabwo nabyumvise
Jewe sinabifashe gutyo. Sinabifashe nk'abakobwa bananiranye nk'iki. Kandi rizina ntago namukekeraga ko ari we wakagiyemo. Kubera guceceka kwe n'ukuntu yitonda n'iki. Mbega ukuntu yagiye muri ya filme byarantunguye. Byarantunguye cyane. Atunguranye. Hanyuma nza kubona ariyo nabikora neza. Jewe rero nta. Nzi kugera ibi byose umuntu ajya mu kintu. Umurengeje imyaka 18 ajya mu kintu yagitekereje kandi azi n'icyerekezo cyacyo azi n'icyo kizamugezaho rero nta bintu byinshi natekereje cyane ko nanjye ngiye ku gihe cyanjye ntabwo nakinnye amafilme ariko nakinnye amateatre cyane ishuri yawe nizeranye yararenze yari type cyangwa de bande rwose kumenya kamwe uva wakina filme cyane cyane ko muri industry ya movie cyangwa se byose bisaba kujya ku mbuga nkoranyambaga urakakumenya cyane abantu bakuze hari ukuntu batabyumva neza wowe ari wowe muragupapaje gukina movie wakina biterwa n'ibyo n'abakina nibyababyeyi ari ibintu bituma numva bindimo narikina numva bindi hari igihe ukina ibirore ibintu bitari ibyawe umuntu akabona ko ushakisha kuko hariho nk'ibyo wambwira gukina nkakubwira nti sinabikora ikindi mu kazi nakoze naciye imbere y'amakamera cyane kuri naho njya numva mva abantu barampamagaye bakanyohereza amafoto mu binyamakuru n'iki rero ibintu byo gukina ibintu by'amakora jyewe nta kibi mbibonamo ibi bintu bishobora kugukorera ubuzima ibintu bikagufasha kutajya mu bindi bidafite umumaro hanze ukumva ari umurimo kandi ushobora kugutunga ukanatuma ugira icyo ugeraho jyewe nta kibi mbibwira nabishyigikira ababifata nabi ababyeyi bafata nabi ababifata nabi rero ni abadasobanukirwa ibyo ari byo nabatabyumva nabatazi ikirimo kandi ashobora no kubona umwana we akina role runaka muri filime iyo akarara adasinzira atuma umwana wanjye bamuteye inda aryamanye nk'umusore mu buriri agahita yumva abifashe nk'ukuri hari nka Elise muri The Secret yakinnye aryamye mu buriri bw'umuhungu buriya yabo ndi yakorera guhamagara kubwira ati iyo bintu sinshaka kubisubiramo ariko ngiye kubera ko nzi ko ni filime mba numva ntacyo bitwaye urakina nyine ugakina ukavamo ugasubira uwo wari uriwe ikibi ni uko wabikurizamo hari abantu bagira imitima yoroshye mike akahita abigendaniramo ariko niba ugiye mu kintu ukavuga uti ubundi ugomba kujya mu kintu ufite intego ugomba kujya mu kintu ufite intego ugiye mu kintu ukurikira abandi biragupfanga ikigare kabisa iyo niyo conclusion natanga noneho sasa ngibye ikibazo cy'amatsiko warize abana benshi batari abawe hana of course ni ukuvuga ngo n'aba step moms cyangwa se ba mukadu babita mukadata mukase w'abantu bumvireho urumva igihe cyose uri kurerwa n'umubyeyi utarakubyaye nk'umubyeyi hari ukuntu biba nk'ikibazo ugasanga babana cyangwa se wa mwana usa nkaho utari uwawe wavuye mu nda yawe ikintu cyose umukoreye ikintu cyose ukoze we umwana ashobora kugifata nkaho ari ubugome akumva ko ntabwo ari ikintu ukoreye mu buryo bwiza ari ku ruhande rw'umwana no ku ruhande rw'umuntu urera ese ubona ikintu gituma habamo urwangano no kutumvikana hagati y'urera n'urerwa urarigiye sosiyete niko yubatse ariko nanone biterwa n'umutima w'umuntu icyo udashaka ko bagukorera ntukagikorera abandi niba udashaka umuntu kubabaza ku cyo wababaza umuntu none urababaza umunyantege nke umwana ni uwo kurindwa umwana ni uwo gukundwa umwana ni uwo kwitabwaho aho kumurinda ngiye gutanga urugero akoze ikosa umuraje hanze kandi wowe mukuru uryamye mu nzu gusa uramurinze
Mandari umwana. Uziko abana bagira ubwoba. Iki se nicyo gihano onye kimukwiriye. Isi gihano yakoze nako ikosa yakoze rituma agomba kurazwa hanze niki. Ni irihe niki yakoze. Nk'umwana. Turavuga umwana. Rero nibwo ntangiye mvuga ngo icyo udashaka ko bagukorera ntukagikorera abandi. Nudashaka umuntu ugutoteza, umuntu ugukubita ariko nawe kubikorera abandi. Umwana noneho. Iyo Abanyarwanda bafite imigani mibi bajye bavuga ngo umwana w'ubundi ngo abishyikunda. Kiriya ni ikintu nikikwereka urwango nyine aho ruba rugeze abantu. Ukugirira umuntu nabi, manza umurebone mu ishusho yawe. Ishyire mu mwanya we. Rero nakubwira abantu ngo nujya gukorera umuntu ikintu kibi, ibanza wishyire mu mwanya we. Wumva ari wowe bariho bagikorera. Wowe wamerute. Icyo rero nicyo abantu cyatunaniye. Izo mbaraga tudafite. Aho kugira ngo ukore ikintu n'umutimanama wawe, ahubwo uragikora kugira ngo runaka kubone, kugira ngo bigaragaze runaka, umwana uramwisha inzara, nyamara abantu baza, ararya se, uramwambika ubusa, uramwambika ibidafite 12, abantu baza, uriya nawe yarananiye, dore ndamwambika ariko ntashaka kwambara. Umwana yanga gute kwambara umwenda mwiza. Ahubwo ko ibyo yambaye ari byo wamwambitse. Niba umuguriye akenda kamwe mu mwaka, akazakambara akazarinda agapfa akamupfukiraho. Rero muri make bamukase b'abantu, ubundi nta bamukase bakagombye kubaho. Umubyeyi wese n'umwana nako ni umubyeyi, umwana ni uw'igihugu. Njyewe nagiriwe amahirwe yo gukora mu bana cyane, nize amashuri, nize sosiyali. Rero yita ku mibereho myiza y'abantu. Ibi byose byagiye bimfasha kumenya umuntu no kumuha agaciro. Ugasanga umugore yibyariye umwana ariko aramufata nk'aho atari uwe. Kibaza. Kandi ari uwe koko. Kandi ari uwe. Ariko akamufata nk'aho atari uwe. Rero hari amagambo nayo y'urucantege ngo mukase, mukase w'umuntu, mukase w'umuntu. Umubyeyi wese ni umubyeyi, kandi umwana ni uw'igihugu, umwana ni uw'umuryango. Ubundi ni uko byari bimeze, ni uko byari biteye. Umwana ni uw'umuryango, umuryango ukaba igihugu, umwana akaba buri wese umusanze. Niba ari umwana wanjye wamusanga ari mu makosa ukamuhana nk'uwawe, ariko muzi siko bimeze. Umwana arakora ikosa akajyana umwana, umubyeyi yamukubita akanyafu akajya muri ribu, ribu ikamanuka umubyeyi bakamufunga atahanyije. Rero niba dushaka kubaka umuryango nyarwanda, tugerageze kureba ibyacu bitubereye. Yego nabyo si byiza ijana ku ijana, n'ibyo tuzana byo hanze by'abanyamahanga nabyo tumenye kubijera. Igisigaye umwana ni uw'umuryango. Umwana agomba kumvira umubyeyi uwo ari we wese, yaba umubyara yaba utamubyara, n'umubyeyi akarinda umwana yaba uwo yabyaye yaba n'uwatabyaye. Umva rero turabyumvise abantu, niba ari abana bagerageze koroha, sibyo, bareke kuzana imitima mibi. Niba umuntu yarakureze ari umubyeyi, mufate nk'umubyeyi. Iriya mentalite yo kuvuga ngo umuntu ni mukase w'umuntu, ngo uriya muntu ni mukase, ntabwo ukwiye kumuha urukundo nk'umubyeyi, ntabwo ukwiye kumwitaho, ntabwo aba ari byo, sibyo. Abana bagerageze koroha, ababyeyi bagerageze kwita ku bana, hari n'ababyeyi bafata abana nabi mu buryo bukabije. Abana bagerageze kwitwara neza, hari n'umwana ugira imico mibi ku buryo bikurenga nk'umubyeyi, ukagomba ko umugomba kumuhana. Rero bino bintu abantu babikosore, kuko hari n'abana bakura nabi kubera ababyeyi uburyo abana bafasha, bikabakuriramo no kugira imico mibi cyangwa se no guhunga ingo bakajya kuba mu muhanda. Hari abana baba ku mihanda bakagenda akavuga ati kugira ngo mbe hantu bamfata gutya, byaruta nkajya kwibera muri rigore, nkajya njya kuryamamo ijoro ryose rika aho kugira ngo njye mpora nkubitwa ijoro ryose cyangwa se ntotezwa mu bundi buryo. Hari n'ikindi kibazo gihari muri ino minsi, hari ukuntu umuntu afata abana akabarera, akavuga ati uyu muntu asanzwe n'ubundi afite. Ntekereza ko ntabwo umuntu yafata umwana ku bushake bwe, nta muntu amuhase akaza akamurera mu rugo rwe adafite uwo mutima wo kuzamurira. Hanyuma iki kibazo kindi gihari cy'uko famiye ya wa muntu wafasha abo bana ishaka kumurwanya. Uyu muntu ashaka kwiyemera kandi ibintu ntazanabishobora, nta bushobozi afite n'uburyo gushaka nyine kumubwira amagambo mabi kumurwanya, wowe ubivuga nk'iki?
ryo ryo ni shari navuga ridafite ishingiro ibyotekerezo nyine mbare gukoresha iryo jambo bigufi yego ni ibitekerezo bigufi ariko reka nsubire inyuma gatoya hariho n'ababikora kugira ngo babonemo izindi nyungu karera abana kuko azi ko leta izamuha ibi leta izamufasha ibi leta izamukorera ibi ibyo ngibyo ntibitinda kugaragara ko bigaragarira mu bana kuko abana bahita ubibona ko batishimye bamwe bakava no mu muryango bakigendera ariko ibijyanye n'imiryango bwite noneho ya nk'ubu nkanjye wareze abo bana bo mu miryango ngira umugisha ko ntabyo nahuye nabyo ntabyo nahuye nabyo kuko niba ari ukubaho ndeba ibyanjye yego nkareba ibyanjye n'uwo turi kumwe kandi ngakora ibiri mu bushobozi bwanjye no mu mwanya mfite ariko birahari kubaca intege umuntu bagatangira kuvuga wa mwana n'umwana bagatangira kumubwira nawe bakamubwira nawe agahinduka nawe akaba nabi uriya yaragufashe kugira ngo akurire amafaranga bakanamubwira ngo buriya bafite ibinyibi barabiguha ibinyibi doka bakamuzuzamo ibintu umwana agakura nabi nawe afite umutima mubi abavandimwe rero ibyo nababwiye ngo njye nageze umugisha ngira abavandimwe twumvikana kandi banyubaha kuko ni igihugu ntawigeze aza kwivanga mu bibazo byanjye ariko abandi barabikora cyane barabikora noneho ahubwo niba nk'uko nguko nari mfite se waba ngaba tubana ntashake kuba yabona abo bana bagata umuryango wawe simushaka akabamenesha ariko ngira umugisha ko ntabwo ariko byagenze ahubwo wasangaga afite umwanya wo kuba hafi kuruta njyewe kugira nageraga akazi kamfata cyane akanamenya n'ikibazo bagize n'iki abajya ku ishuri ndibuka ko barumuna banjye yajyaga bafata imodoka yaho yakoraga akabatwara ku ishuri hari n'uwigaga kuri groupe scolaire Butare niwe wajyaga mujyana ku ishuri numva ko yarashyigikiye muri ibyo ngibyo byose rero imiryango mibi irahari byose mbe nababwiye ngo biterwa na bya bitekerezo bigufi kandi irindi jambo nababwiye ngo icyo udashaka kuba gukorera ntukagikorera abandi niba ushaka kubaho wishimye ufite amahoro ufite buri cyose nawe gerageza kubiha abandi yego ikindi kandi mbongereraho nta muntu utanga icyo adafite niba udafite urukundo se uzarutanga urukwiye niba utagira amahoro muri wowe uzayatanga uyakuye hehe ibyo ni byo bintu bya mbere buriya umuntu wamwambika neza wamugaburira wamukorera ariko utamuhaye amahoro utamuhaye ibyishimo ntakizavamo azavamo umuntu mubi nyine rero ni ukugerageza gutanga ibyo ufite kandi iyo wituga mu bintu bitari ibyawe n'ubundi baragupfa iyo kenshi iyo wambaye umwenda utagukwira ukarwana ufunga ibipesu uvana ukagera hariya byamaze gucika kubera ko umwenda utagukwira niyo mpamvu ugomba guhagarara mu bintu ushoboye kandi wemera kandi uvuga uti icyerekezo ufite ni iki ndashaka kuzagera hano ubuzima bufite intego nyine arasubije pe hanyuma se kandi kabazo k'amatsiko ukiri umwana wumva uzaba iki ufite izihe nzozi ukiri mu mashuri nyine ngewe nari mfite inzozi zo kuza kwiga nka buyu nakundaga ubuganga yataburiya narayikundaga ngakunda no bambara ikintu hano nyine kimwe bashyira ku barwayi bumvise uko barwaye nabonaga umuganga ucyambaye nkabona nzabawe kabiri numvaga ni ntaba n'ubuganga nzaba umunyamakuru kuri televiziyo kuri radiyo utagaragara ikigihe cyacu ni kuri radiyo yego no kumva radiyo byabaga bikomeye cyane kubera kuri radiyo yabaga ku musego wa papa wanayivuza cyane akakubwira ati uramara amabuye muvuze gake amabuye adashira hari n'ubundi ari gukoresha ari ahandi
uravuza cyane arashira uravuza muro arashira umva nyine kandi radio yavugaga ruko tugiye kumva makuru twese bakashya muri salo tukumva makuru tukacicika tukumva makuru kuri radio makuru yarangira buri wese akajya mu bye n'ubuganga no kumunyamakuru umunyamakuru anise konsabe ba mu testoler kugira ngo tuzabashe kubona amastaje tubashe kubona ibikoresho ku ishuri tubashe kubona abarimu ntago byakunze tugeze mu mwaka wa kabiri mu secondaire ahita baduhindurira wa gatatu dukomezanya na sosiyali nuko nabaye mu sosiyali ariko inzozi zo kuba umuganga kugira ngo nazishoje mu gihe cyanjye cy'inyuma ahangaha sinkora nta kazi mfite naragahagaritse ariko nagasoje nkoze kwa muganga nambaye yataburiya kabisa nubwo nambaraga itaburiya y'umusosiyali nambaraga iy'abaganga y'umwe umuyobozi akambwira ko iyo taburiya wayihawe nandi ntariko yindi bayanduye yego ndayanga nkajya nambaye iy'umweru nanjye nanjye bageze ubwo bakajya banyita muganga nkumva ni fier kandi ntari we ariko ni nanjye wavuye cyane kuko avuye abana barwaye bwaki benshi cyane aho nakoreye nitaye ku baturage nahavuye mbega nanjye numva ko ari cyo mpaye iyo community hari ahantu nyigejeje rero ngira n'amahirwe yo kugenda mbona amahugurwa menshi ku bintu by'ubuganga byinshi mbega nanjye banjyanaga mu mahugurwa nkafata amahugurwa nk'ay'abaganga nzi ibintu byinshi bijyanye n'ubuganga yego rero mana rakoze none urayashize sanzozi hariyo ni hari package ari byose nakuye yo kandi ramfasha mu buzima bw'umunsi n'ubwo ubuganga nabonye bitoroha bisaba umutima ukomeye pe abana impinja nkazingahe ngo imwe afite bwaki ukajya gutonganya umubyeyi ati kubera icyo umwana arwara bwaki hari kandi wajya mu rugo ugasanga ntacyabuze none ntakaraba mana cyumwe musatsi ariko biri hehe se mama yari sindiye nyurwa yo papa ntararaho no gutaha no kurwana nanyo guteka ntawo wagera mu rugo gasanga ibintu byose birari ako byabuzo bitegura no bitanga nuko n'icyabana bariho bazira muri iyi minsi yo burya muri dukeya ubona ubishyizeho umutima ushobora kurera abana bawe neza kandi bagakura neza wakoze cyane turagushimiye tagushimiye uduhaye umva hari nibyo tutari tuzi ukabyarawe hari byo ni hafi no kumaza ngo mubaza ngo kubera iki abakobwa mufite mwabise izina rya papa ngiye nkora rifite ariko nsanga iki kibazo nakibaje kuva kera nyiri mutoya ni munsi ntabwo utasubizwa nk'uko bikwiriye ariko ntacyo uragiyorere abandi bana bose tukabakarasira abahese abahe bose kuvuga abakobwa nimwe tukabakarasira ararwanye n'uwo turarwaho ngenzi ari twishimwe anyway it's okay I'm good biramurenze it's okay though it's fine ndarikunda ntabwo narikunda ngo urabizi bisko muri premier yari hiye ishimwe karasira Carmen ngize muri P6 papa ti Carmen
Oh, yeah, I'm going to go to the house. Bye.